Tutangira tubabwira ko Polisi y'u Rwanda yavuze ko hari ubushobozi bwo gutahura impushya z'impimbano zo gutwara ibinyabiziga z'inyamahanga, igahamagarira abazifite kugoboka kuyoboka inzira yo gukora ibizamini mu buryo bwemewe. Kwizera John Patrick na Eugene Ndayisaba baratugeze inkuru irambuye. Abatwara ibinyabiziga bavuga ko bisaba ubushishozi n'ubumenyi ku mategeko y'umuhanda kugira ngo hatabaho guteza ibyago abakoresha umuhanda. Gusa kwitwararika ukamenya icyerekezo cy'umuhanda aho ugiye, ukamenya uburyo ushyiramo indiketa yawe, ukirinda telefone ikintu mbese cyakuranga ko mu muhanda biba bisaba kuri uri konsantere cyane. Umuhanda ubamo ibintu byinshi, habamo amagare, habamo abantu, biba bisaba kwitwararika ukaba uri tayari nta kindi kintu kikuvangira. Amategeko yo kugendera mu muhanda mu gihe icyerekezo niba njye Nyabugogo kugenda ni iburyo, naba nshaka kudepasa nkanyura ibumoso nkagaruka iburyo. Kuva muri 2021 kugeza ubu, ishami rya polisi rishinzwe umutekano mu muhanda rimaze gufata impushya zo gutwara ibinyabiziga zo mu mahanga 2,609. Izifatwa ni ziba zimaze umwaka urenga ba nyirazo batarazihinduza nk'uko amategeko abiteganya. Gusa ngo inyinshi muri zo ziba ari impimbano. Ku kigo gishinzwe gupima ibimenyetso bya gihanga RFL, impushya zo gutwara ibinyabiziga nazo barazipima bakamenya ko ari umwimerere cyangwa ari impimbano. Nk'uko umuyobozi w'agashami gashinzwe gupima inyandiko mpimbano n'ibikumwe CIP Dieudonne Nzasabimana abisobanura. Iyo urebye n'amaso izi dokima zombi zigomba kuba zisa, tutarashyira ku bipimo bitandukanye dukoresha dusuzuma. Igipimo cya mbere ni kigaragaza amagambo amwe cyangwa se amakuru y'ibanga abagiye ari muri buri dokumenti. Nuba ngo iyo duselegisonye ahantu, iyo duhisemo aha hantu hatwereka ahantu hose habitse amakuru y'ibanga ariyo tugiye gushakisha kugira ngo tumenye niba urupapuro cyangwa se uru ruhushya ari umwimerere. Ahambere dukoresheje kuri ibi bipimo ku ruhushya rw'umwimerere, murabona yuko hari amagambo agaragara atagaragaraga n'amaso. Kuri rwa ruhushya twashyizemo murabona ko nta kintu kikiri kugaragara. Twimutse tukajya ku gipimo cya kabiri, naho tuvanaho ibintu bimwe hagasigara ibindi, murabona ko kuri rwa ruhushya rwo muri database rutangwa n'iki gihugu hari amagambo asigara nubwo hari ibyagiye. Nuvuga ngo uru ruhushya rurimo hano ruhise ruhinduka blank, nta kintu rufite, nta makuru y'ibanga rufite, uru ni uruhimbano. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda CP John Bosco Abera avuga ko impushya z'incurano zitemewe mu Rwanda ndetse hari n'uburyo bwo gutahura abazikoresha. Hari impushya iyo laboratwari ifite ibimenyetso by'impushya zigera z'ibihugu 197. Bivuze yuko umuntu wese hano ufite uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga ndetse niba ari umunyarwanda hari ibyo bajya bacura bakabyita inyogo, ngira ngo mujya mubyumva. Ibyo nabyo biragenda bikagaragara ariko bidahuye n'ibimenyetso bya perime nyarwanda. Nabo rero baturuka hirya no hino muri ibi bihugu, birashoboka biranagaragara yuko tuzijyana hariya bikerekana yuko izo mpushya atari umwimerere. Icyo rero nacyo bakwiye kukireka ariko bakagitandukanya no kuvuga ngo impushya nyamahanga mu Rwanda ziremewe. Yego ziremewe. Igihe gitegaho n'itegeko. Igihe gitegaho n'itegeko ni iki? Ni umwaka umukaba waruhinduje. Impushya z'incurano mu Rwanda ziremewe, z'abanyarwanda cyangwa abanyamahanga? Oya, ntabwo zemewe. Ntabwo zemewe. Ubu ngo harimo kunozwa serivisi z'abifuza gukorera impushya zo gutwara ibinyabiziga. Ingamba zihari zijyanye no kugira ngo nyine kugira ngo icyo kibazo gicike no gukomeza tukongera uburyo dutanga serivisi. Hirya na hino polisi irakoresha ibizamini mu turere, ariko hari n'uburyo n'ikigo kirimo kubakwa gishobora gutaha vuba aha, kigamije ko abantu noneho igihe bashakiye gukora impushya zo gutwara ibinyabiziga bahita bajyayo kuko biyandikishije. Twumva rero nabyo bizakemura icyo kibazo. Polisi y'u Rwanda ivuga ko abantu basaga 600 bahitanywe n'impanuka zo mu muhanda umwaka ushize, naho abasaga 400 barakomereka. Kugenzura umwimerere w'impushya zo gutwara ibinyabiziga ni imwe mu ngamba zigamije kugabanya impanuka zo mu muhanda. Kwizera John Patrick, I Kigali.